ariko nge tugarutse ku byasabe wenda hari nababivugaho bakajya bavuga nibyo batazi ariko ahubwo rero reka nkwereke nakandi kantu karimo hariya kuba yarafashe icyemezo cyo gusohoka yagombaga gusohoka yeme none se ubundi yagumamo yadasohoka yari kuzamara iki gahe kase muhungu ko nyine jimba mbona ari mu kazi cyo mvuga bari mu kazi mba mbona ameze nk'umuntu ahubwo uri gukora akazi ke neza yatumwe togora vuze ngo barorenzo bakaba bamugira ishyamba kubera ko babuze imirimo se mpungu ari kuri misiyo urumva bikavugwa ubwo ngo showbiz yaryoshye nta buryo henge mbona mu nakasa mutwe wa mugani wa kimwe rero na sabe kuba atavuga soko adashoboye kuvuga si nuko adafite aho yavugira ahubwo guceceka ku ruhande rwanjye mbibonamo nk'ikibazo gishobora gutuma anytime ashobora nawe kurekure indi rokete umukiriye ikintu cya mbere agomba kureba ni umutekano we mbere na mbere byanze bikunze sibyo kuko hari ahantu hasabe nubwo nge nahaciye mbere ikigaragara nuko nta mutekano Waruhari kukuba ibyo bintu byamubaho hari akagera hano najya gusimbuka sibyo The Choice Live Right reka mususe kandi ngo ikaze we wahisemo kubana natwe kuri The Choice Live kabiri nge ndi JJ mubera umuhungu cyane ngira ngo rero imbere yange murabona ko hari undi mugabo cyane kuri kamera za The Choice Live bamwita MM amakuru imisi amakuru ni meza Bladerman abantu benshi barakuzi cyane muri iki kibuga ibyo ari byo byose ntago tugiye kwintroducing umuntu mushyashya abantu barakuzi niwe manager umaze imyaka myinshi cyane ariko buriya nk'icyo ni mwavukiye rimwe nticyapfuye so kumara imyaka myinshi cyane muri iki kibuga ahubwo ngira ngo ukwizo amaze myinshi ahantu mbemereza nuko nkomeza ndakana gatoya ntago ujye usaza ariko ibyo nibyo byarapfuye byinshi nibyo byabyaye Badman none rero aha ngaha tugusanzeho ni ibindi biningira ngo ugiye kuduha ibintu bishyashya gusa nibyo bishyashya byo ndabihorana nk'ibisanzwe cyane cyane nko muri iki gisata cyacu cya hospitality biba bisaba ngo umuntu ahozeho udushya ibintu bishyashya kimwe n'aha ngaha wansanze nyine urabona ko nabahaye iyindi location iteye ubwoba mbere yuko twinjira mu by'iyi location ningira ngo mfite amakuru ko ngo wakoraga ahantu hafatiwe video ya Rambo umwe mu banyamakuru ngira ngo bamenyekanye cyane ku Isimbi TV ni Sabe Murungi Sabe ari video ye yaje kugaragara asimbuka igipangu aranavuneka dukomeze tunamwihanganishe kandi tumwifurize kurwara ubukira mfite amakuru ko hari ahantu bafatiye video ya Sabe ariho wakoraga nibyo koko ya nahakoze mbere wenda kiriya gihe biba ntago nari mpari ntago nakubeshya ariko nge tugarutse ku byasabe wenda hari nababivugaho bakajya bavuga nibyo batazi ariko buriya ngewe nibaza nk'ikintu yirukanka gahunga rimwe na rimwe urebye neza iriya video ukayitondera uhita unabona yuko Sabe buriya atahungaga umuntu uri kumukamera ntago yahungaga kamera kabisa ubirebye ahubwo ashobora kuba ari nk'ikindi kintu we yahungaga we twe tutazi afite nk'amakuru yuko ari nk'umuntu wenda kumugirira nabi cyangwa ari gutegura nk'ikindi kintu akaba ari cyo yahungaga kuko iriya video uyirebye nta mugore nta mukobwa bari kumwe muri video kandi haragaragayemo ngwino ndebe akana mukecuru akana umaze ati se ni umugabo wawe ati ibyo biri muri video ntabwo ari uri kubihimba none se ntushobora no gupanga n'umuntu guhurira ahantu ari no kuganira bisanzwe birashoboka akaza kuba umugabo wawe ati cyangwa umugore wawe ahubwo rero reka nkwereke n'akandi kantu karimo hariya dufate nk'urugero nimba baranabikoze bakora ibiki ibyo bavuga nimba baragiye muri ayo marodi nimba baragiye muri icyo cyumba bakaryama
yagombaga gusohoka ari fiyeri yabyo nanone muri make iraz video ntago isobanutse kabisa none se ubundi yagomba gusohoka ari fiyeri gutetse kandi yagiye avugwaho kenshi ko ashobora kuba aryamana na ngwino ndebe umwe muri zira mpanga yanafashije binavugwa ko kenshi yagiye avugwaho ko yaba ari we uri gusenya urugo rw'irya mpanga none uko baba bamufatiye ahantu nkuko babivuga koko twe ntago twabyemeza kuko nta n'ikintu arabivugaho winyira ubwite kuba baba bafatiye ahantu wenda bari kwihakabyizi nkuko abantu babivuga biri kuvugwa hanze kuri iyi mihanda yasohoka yemye gute kandi azi ko ari mwikosa nawe nk'umugabo wubatse ufite umugore azi ko ari kumwe n'umugore w'abandi gusohoka yemye kuba yarafashe icyemezo cyo gusohoka yagombaga gusohoka yemye none se ubundi yagumamo yadasohoka yari kuzamara iki kigare yadasohoka akisohokera bwije nta handi niyo kamera itari umufate neza none ikaza gufata umwijima dore ko nawe wenda afite ukuntu yirabura mu mwijima ntiyagaragara gusa ngiye yo mbirebye n'ukuntu we yicecekeye agaragaza uburigend bwinshi cyane kuba yaranacecetse abantu bagakomeza bakavuga ibyabo gusa nanone bishobora no gutera ubwoba kuko buri muntu acecetse cyane ushobora gusanga ari nk'igiturika yenda kurekura ushobora kuba ufite ikintu cy'ikirokete bana nka bya bindi byo muri Irani nka bimwe bya yago wowe wenda ngira ngo nkawe ukurikirana ibibera muri iyi mihanda muri iyi industry yacu wowe ubona buriya nk'abantu bashyize iriya video hanze cyangwa se abantu bayifashe bari bagamije iki mu by'ukuri iyi showbiz yo mu Rwanda singikoramo wenda ariko ndi umwe mu bantu bayikurikiranira hafi kumenya amakuru iyi showbiz nimba navuga ngo bari kuyibishya nimba bavuga ngo bari kuyiryoshya kwa ko abantu baba bafite amatsiko buri kanya yo kureba ngo ni iki gishyashya ariko njye nabonye bimeze nk'aho ari amatiko uri kumwe ushobora kuba ufitanye n'ikibazo n'umuntu umwe noneho wa muntu akiyeranja agashaka ukuntu yagusenya yagushyira hasi ariko bene uriya muntu utekereza kuba yashaka gusiba amayira wacagamo ushaka umugati ugahita ugaruka ukibaza uti nk'uwo muntu ushaka kugushyira hasi ni iki uba waramukoreye cyatuma kwitura kugushyira hasi so ku ruhande rumwe tuba twamenye nk'ibyo ariko ushobora gusanga nk'umuntu wamugenzeho agashyira hanze n'iyo video aba ari nk'umuntu nawe ashobora kuba yarahemukiye ariko tukaba twe tutabizi twe tubirebera inyuma nuko nguko mbibona nyine ni beef wari uvuze ngo ntago showbiz uyibamo ariko ibintu ubamo n'ubundi nawe usa nkaho uba muri showbiz kuko uhura n'abantu bo muri showbiz cyane umunsi ku munsi mu minsi ishize Mutesi Jolly yaravuze ngo ibiri muri showbiz noneho ngo muri showbiz ibintu byacitse byadogereye avuga ko ngo ibintu biri kubera muri showbiz yacu rwose ngo arakasa mutwe mu magambo yakoresheje yasaga nkaho ari kumvikanisha ko ngo byacitse se mwebwe nk'abantu buri hanze mukurikirana iki kibuga cy'imyidagaduro umunsi ku munsi namwe niko mubibona kuko mubona ari byacitse cyane cyane ko hamaze iminsi hasohoka nyine inkuru zitandukanye ngo Sabe ngo uwo yago ngo sinzi ngo uwo Jihadi ngo yashyize uturege hanze sinzi ngo uwo Semuhungu noneho ubu niwe ugezweho na Rurenzo nyine mwebwe mubibona gute nk'abantu bari hanze ukuntu njyewe wenda nirebye ku giti cyanjye simvugira abandi hari nabo wenda dushaka kuba tubibona kimwe ikikwereka yuko atari showbiz gusa isanzwe muri make ibyo nka Jolly yavuze ngo byacitse ikigaragaza ko byacitse ubu muri iyi minsi ni uko na Ribu yatangiye kubyinjiramo kuba ubugenzacyaha buba bwatangiye kubyinjiramo ni icyumvikana yuko byacitse nyine harimo ikibazo wenda gishobora kugira bamwe gitwara abandi kikabasiga bitewe n'ubwenge bagiye babikoreshanya gucika ko byaracitse gusa nk'ako kantu warugarutseho hari mu Rwanda Rwanda ni igihugu giha uburenganzira abantu bose buri muntu wese uko ari nta vangura yaba iry'amoko yaba iry'igitsina yaba iryo kuvuga ngo uyu muntu
wenda yariruye aryamana nabo bahuje igitsina mu Rwanda abantu bose baremewe muri make iyo ngiye kureba rero nko kuri akwa ruvuze ka Kase muhungu ko nyine njimba mbona ari mu kazi Semuhungu bari mu kazi mbona meze nk'umuntu ahubwo uri gukora akazi neza yatumwe Togura vuze ngo barorenzo bakaba bamugira ishyamba kubera ko babuze imirimo Semuhungu ari kuri misiyo urumva ahubwo akazi kagakora neza nubwo hari abatabikunda ariko nyine bose baba bari mu kazi njyewe niko mbibona nka jihadi urebye uburyo ya yabaye fiyeri yuko video yagiye hanze n'amagambo yongeyeho nyuma abavuga nka wagira ngo yagiye hanze na wabishaka bikavugwa ubwo ngo showbiz yaryoshye nta buryo henge mbona nakasa mutwe wa mugani wa Yes, ngira ngo eme wowe nk'umuntu umaze igihe muri wenda muri uru ruganda nanone rwa hospitality muri iki kibuga navuga ko kubona case nk'iriya ya Sabe yabayeho kugeza n'uyu munsi Sabe akaba nta kintu aravuga kuri iriya video nta kintu na kimwe aravuga kuri video ebyiri zasohotse akaba kugeza n'uyu munsi tutazi ngo Sabe arabitekerezaho iki nta kintu na kimwe yageza bitangaza wowe ubifata gute nibyo navugaga ni igisasu ni igisasu kandi turetse no kureba kuri Sabe gusa umuntu wari we wese iyo hari ikintu kibi kimubayeho agaceceka ntavuge kikamubyimbiramo igihe cyose byanze bikunze kiba kizageraho kigasohoka agaturika yaturitse rero ashaka gukora ikintu kibi kirenze icyo yari kuba yarakoze mbere yafunguka ku ruhande rwa Sabe rero nk'ibyo nari nkubwiye ni nk'uko nta muntu utazi yuko Korea y'Amajyaruguru imeze nk'ikirunga gishobora kuruka isaha n'isaha kigaturika n'abantu kubera ibisasu gifite no kubera ko perezida wabo nawe ari umuntu ushobora gutungura n'isaha n'isaha kimwe rero na Sabe kuba atavuga si uko adashoboye kuvuga si nuko adafite aho yavugira ahubwo guceceka ku ruhande rwanjye mbibonamo nk'ikibazo gishobora gutuma anytime ashobora nawe kurekure indi rokete ku bantu bamuvuze nabi cyangwa se ku bantu babigizemo uruhare kugira ngo iriya video cyangwa se n'ubu ngubu akaba ari ukiri kuvugwa reba nawe igihe bimaze none n'ubu nawe ukaba ukiri kubimbaza njye nakubajije mu bintu bimaze iminsi bifatwa nk'umwanda nanone muri showbiz kuko hajemo Sabe hajemo Yago hajemo Jihadi hajemo Semuhungu hajemo abitwa ngo ba Serfa bose bakomeza kugenda video zagiye hanze hajemo ba Sasha Kate nyine urumva ko ni ibintu bisa nkaho niba navuga ngo biraharawe muri iyi minsi nyine wagira ngo bisohoke igihe kimwe kiravamo haza ikindi kiza haza ariko hakaba hari navuga ko ari ibifi binini birimo na Sabongo twavugaga we inkuru ye itagirangira ibindi biraza bigakubitaho ngaho icyumweru kimwe bikabirarangiye ari costel inkuru ya Sabe igakomeza kugarukamo niyo mpamvu rero nari mbikomojeho wenda kugira ngo n'abadukurikiye bataza kugira ngo twari turi kwibasira Sabe reka twirebere noneho muri aka kazi kawe ka buri munsi muri iki gisata cya hospitality ni nk'iyihe nama wagira abantu bakoresha ayo maloji bakenera ayo maloji ni iki kintu bakwiye kubanza kwitaho mbere yo kujya muri loji mbere yuko nkivuga icyo ngicyo ndumva warubaye nkumbaza ibibazo nka bibiri mpereye kugira ngo niyo sije yabo bantu iyo tube tuyivuyeho njyewe ayo ma video ibyo bintu nyine biri hanze aha biri gutrendinga byo gushaka akantu gashobora gusebya umuntu wari we wese bakaba bashyize hanze kurundi ruhande wenda ntihagira umuntu nyumva nabi njyewe hari ukuntu nabikunzemo mbikunda nk'ishuri nk'isomo rigira riti nimba uzi ko uri umustari cyangwa se utari nawe ariko ushobora kuzaba we igihe icyo ari cyo cyose
nk'umunyarwanda mu ndangagaciro kacu nk'abanyarwanda nawe uzirinde cya kintu gishobora gutuma ushobora gukora ejo cyangwa ejo bundi kikajya hanze kigahita gisenya izina ryawe wari umaze no kugera ku bintu byiza nk'izo video ufate video uzi neza ko iyo video uri kwifata nubwo ari telefone yawe ukoresheje anytime ishobora kuzajya hanze iyo video yirinde nawe irimo ibyo bintu by'urukoza soni bariya rero bariya bameze nk'ababaye igitambo niko mbifata bameze nk'ababaye igitambo ku bandi bishobora kuba byari kuzabaho bagomba kwitwararika kuri biriya bintu hari n'abajya kuri kuri video call akambara ubusa ari kuvugana n'umuntu wenda umwe yizeye atazi ko uwo muntu ejo ashobora bashobora no gushwana bya bintu akabishyira hanze bibaho so ako kantu kugira ngo nkaveho ku rundi ruhande ni n'isomo twese dukwiye kwiga kwirinda nyine ibyo bintu bishobora kukwangiza mu minsi iri imbere ibyo bintu utararenga aho ngaho wabyirinda ute mu gihe twagiye kubona tukabona se muhungu azanye chati azanye voice note za 2019 za Lorenzo urumva buriya Lorenzo biri abintu yabikoze azi ko nyuma y'imyaka igera muri 5 ibyo bintu bizamugaruka nibyo narindi kukubwira bajye babyirinda twese muri rusange tujye tubyirinda urebye nk'iyo chat ubwo ya Demir 19 uretse ko nabyo yubirebye ubona hari ibintu baba bahuriye ho regane bakatujije abona se muhungu yarakize ngo nawe n'umusangira ngendo baba bihuriye ahubwo bajye berura ntibagace ku Rwanda bajye berura ubu bikora yerure nyine bagashaka gushuka abanyarwanda wari ugikomeza kariya kantu rero kandi warumbajije k'inama k'inama tunigire no muri business tuve muri ibyo ngibyo inama ushobora kugira umuntu ugiye gukora business abenshi bazi ko ari business ibamo amafaranga ariko iyi business yacu isa nk'iyangiritse iki gisata cya hospitality gisa nk'icyangiritsemo mu buhe buryo rero ni ukuvuga ngo uwamenye strategy akanazikoresha uwo ni ukora ngira ngo ushobora kuba wanyumvishe nabi nakubwiye ni nk'iki kintu umuntu umukiriya nahereye ku bakiriya abakiriya bagana izi serivisi mutanga kubera ko twe tubikomoje kuri Sabe ariko nirinze kumu mentioninga kugira ngo duse nk'abiva ariko nanone tubihuze n'iriya kese ye n'icyo umukiriya yagakwiye kubanza kwitaho mbere yo kuza muri lodge cyangwa se mu zindi serivisi za hospitality umukiriya mbere yuko akitaho ahubwo nyiri business niyo akabanje kucyitaho ikintu kiri butume ndaza no kugera kuri nyiri business we ni iki kintu agomba kwita umukiriya ikintu cya mbere agomba kureba ni umutekano we mbere na mbere byanze bikunze sibyo kuko hari ahantu hasabe nubwo nge nahaciye mbere ikigaragara nuko nta mutekano wari uhari kuba ibyo bintu byamubaho hari akagera ahantu najya gusimbuka sibyo umukiriya rero ikintu cya mbere kuko Rogers irakoreshwa Kigali mu Rwanda bro sibyo abajene bari kuzibyaza umusore ewa hari n'uwo afitiwe rwose ari umusore reka akavuga ati nta kintu nzakorera iwanjye kugira ngo hari akantu baduye ngo umujene Kigali umusore wifite meze neza ugeri ukabona meze neza gakenshi inkomi musuye ntagita kugira ngo yirinde ako kantu rero akemera akajya muri lodge kugira ngo hatazagira uza akanga guta ubwo rero muri make nkusubije ikintu cya mbere umukiriya agomba kubanza kwitaho ni umutekano we akareba nimba aho hantu agiye iyo sekirite ari buyibone 100% icya kabiri akamenya na ubwe serivisi agombwa aho hantu harimo materials harimo n'ibintu byinshi biba bisabwa n'udukingirizo natwe agomba kuba dufite mba mbona muri iki gihe abantu bari bagiye udukingirizo no kutwamamaza sinzi ko byagenze bibagiwe ko sida ikiriho barabyibagiwe kabisa
ya utuntu buri kantu kose ni ibintu byinshi nshobora kukubwira ariko buri kintu cyose ushobora gukenera kikaba gihari nubwo utagikoresha ariko cyari gihari ku isuku ho nta nakirirwa njya kubivugaho isuku yo ni ikintu cy'ingenzi mu buzima busanzwe umukiriya rero muri makeya no kwiyibuka na bakikunda kugira ngo ajya ahantu azi neza yuko hadashobora kumugiraho ikibazo nyuma yuko havuye cyangwa no mugiye ahari ku buryo adashobora gushaka gucapanya ngo asimbuka navunike reka tubwe nawe ku ruhande rwanyu nk'abamwe muri iyi business mwebwe nk'abantu muri iyi business noneho niki kintu mukwiye kwitaho noneho mu bijyanye no kurinda umutekano w'abakiriya ndetse urabona buriya nk'izi service mutanga mwamumeze nk'abari kwa muganga kugirira ibanga abakiriya umutekano wabo muri rusange no kubagirira ibanga byose bizamo nihereyeho nk'ubu wabonye hano hantu ndi gukorera hitwa Stella VIP wenda n'abadukurikiye banabimenye banahabone na hantu heza ni hashyashya na hantu heza ndaza kugenda nanabanyurizamo amashusho na gufata amashusho byo byose ni bishyashya ubu ndashaka guhita ngusubirizaho ariko nabo bantu nanabarangire ni hano Nyanza ya Kicukiro iruhande rwa gare neza kuri wa muhanda ujya kwirebero ariko ubugikata neza ni iruhande rwa gare Stella VIP dufitemo coffee shop restaurant kwayo bar tukagiramo club hakaba ni gice kinini cyiza cya jardin ntibagiwe n'ama rooms nayo turayafite meza cyane akaba parking ishobora guparikamo imodoka 100 ngaye so ndanabatumiye rero muzanaze kuko niho hantu nanjye nageze bosi wanjye ndamubwira nti coup de chapeau ibi bintu wabyize neza kabisa ubwo sinavuga ngo ku gikoni bya urabona abantu ubwo mu bintu nari kukubwira twitaho ku isuku iyo hageze none isuku y'amafunguro buriya ni ikintu gikomeye cyane niyo mpamvu ako nkasorejeho hari abantu baba bafite ibintu muri firigo inyama cyane cyane izo nkoko amafi ugasanga kimaze nk'iminsi muri firigo ariko iyo tugeze ku nyama twe dutanga inyama ziri fresh nimba ari inkoko inzima bakayibaga ako kanya ziba ziri aho ziri gutora bakiriya bazireba byose business rero nyiri business ikintu abasabwa gukora kugira ngo akore nawe abone inyungu kandi n'abamugendereye nabo banezezwe no kuba baje aho hantu bikanatuma bihoraho icya mbere ni ugutekereza business nyine kuyitekerezaho byo ntago ari ibye gusa twese nutagira amafaranga atekereza business akaba afite umushinga hariya ubwo nicyo cya mbere icya kabiri hakaba gutangira kuyubaka cyangwa se kuyishyira mu bikorwa ariko ntago biba birangiye hari ikintu abantu birengagiza cya mbere kandi cy'ingenzi ikintu cyitwa marketing kijyanye no kwamamaza abantu bakora iyi business abenshi bagenda rwose agahomba yarashyizemo miliyoni ze 100 ngahe agahomba burundu agasubira ku isuka ni ukugira ubwenge bwo gukora business agashyiramo ibintu byiza abantu koko bakeneye yarangiza akabura ubwenge bwo kwamamaza ngo bya bintu byiza abantu babimenye ko binahari urumva biba byapfuye so icya mbere ni iyo marketing rero wenda nkanjye kuko ari n'ibintu nize nanakozemo n'igihe kinini mbere yuko ninjira muri hospitality iyo marketing ishingiye ku bintu bitatu hari kuba umuntu yamenye ko ufite iyo service ufite izo service ucuruza kuba yabimenye icyo nicyo cya mbere icya kabiri wa muntu yabimenye
ariko yanahageze kuhagera ni icya kabiri kubimenya ni icya mbere kuhagera ni icya kabiri icya gatatu rari nacyo gikomeye nuko wa muntu azagaruka nukuvuga ngo nuko mukomvenka kumenya uburyo uzamukunda nimba yahageze ibyo uri bukore uburyo uri bumwakire ubwo ari ukuntu ari bwishimira aho hantu ibyo biri butume azagaruka ari cyo gikomeye cya gatatu kuko aje akagenda agiye kugaruka rero yagarutse ntagaruka ari wenyine agaruka yarahakundishije n'abandi bantu ubwo uri kumva ko marketing ni igize business kwicara ngo wakoze business ugashyiraho uba wakishe kabisa biba byazambye so ubwo nuko wenda nagiye muri byinshi ariko wa muntu ugiye gukora business nta yindi nama namugira ni ugukora ibintu byiza ariko akanabyamamaza abantu bakabimenya ngira ngo reka twihute kugira ngo n'amasanda abone arimo tugenda na twihute turebe noneho kukijyanye n'izamuka ry'ibiciro uyu munsi urasanga ibiciro bimeze gutya ejo wagaruka ugasanga ibiciro byatumbagiye mwebwe nk'abantu muri hospitality izamuka ry'ibiciro muri kurihuza gute na expectations z'abakiriya rero turi gucuranwa turi gucuranwa abakonsomateri barahari ariko ntago babona umwanya ntago babona umwanya wo kutugeraho ubwo mbihuje nibyo by'ibiciro rero ibiciro hanze aha nyine ni ikibazo ariko ntago ari twe tumenya ko ibiciro byazamutse twenyine na ba bakiriya bacu baba babizi ko hanze aha ibiciro biri kuzamuka iyo aje rero nawe ntushake kugendera ku biciro byazamutse ngo uhite ukora icyo nakwita nko kwiba umukiriya ngo wowe uhite ubitumbagiza cyane uburyo tubyitwaramo ni ukubihuza na bya biciro uko biri kuzamuka natwe ukaba wazamura akantu gatoya ariko ku buryo wa muntu atari bukagireho ikibazo nimba dufate nk'urugero nimba nk'ibirayi ikiro cyiyongereyeho 200 warangiza wowe ifiriti ugahita ifiriti watangaga nko kuri 3 cyangwa 2500 ugahita uyigira 5 ugakuba 2 urumva wa muntu ubumwibye ntagari ukumwiba gusa ubona mwishe nta kindi rero dukora ku bijyanye n'ibiciro ni ukubihuza tukirinda kubasaka cyane kandi nk'uko nari nkubwiye ibintu byabaye nk'ibyangirika buriya ushobora kuba wari ukibajijeho ngo abakonsomateri barahari ariko babura umwanya nk'ubu ngubu abakozi abatugendera n'ubundi aba ari abakozi sibyo ntabwo watugenderera uhoza amaboko mu mufuka ni umuntu uba yakoze yarangiza agasohoka kuko yakoze kuko afite amafaranga uwo muntu rero umuntu ushobora kuba asohoka mu kazi kare ni 10:00 z'umugoroba hari usohokamo 10:00 hari abagasohokamo 2:00 z'ijoro wa muntu nasohoka mu kazi hari arabanza akore wenda nakore na handover utanga raporo usange wenda abonetse nka samoya wa muntu ari buvuga ati reka nce muri gym nk'isaha imwe bibe byikubise muri 2:00 2:00 nava muri gym ari buvuga ati wabanza guca mu rugo nkitera amazi neza nkahindura ambara nk'umuntu usohotse saa yine ziraba zikubise afate na wa mwanya wo kugeraho nageraho nk'umuntu wavuye muri gym wataye energy agomba kurekipera ari bufata akantu ko kurya saa 5 wazumvise saa 6 nagira akantu anywa ikintu ntago ari burenze icupa rimwe ubwo uri kumva ko saa 6 zigera n'ubundi twatangiye kubwira abantu ngo musohoke amasaha aregereje ni cyo kintu nari ngiye guhita nkurikiza amasaha rwose wumva ugiye ibintu ubwo uhite wumva ukuntu ibintu byanze noneho dufate wenda nk'umuntu nk'abantu hari n'abantu banywa inzoga zihenze akaba yafata nka boto yose
uwafashe botowe urabyumva yuko ugeze igihe cyo kumbwira ngo sohoka ritaragera no hagati atari bona ricyure kibari ikibazo hari abantu banywera akantu mu mahoteli mu tubari ariko kabadashobora kugeza inzoga mu rugo iwe no cyane uwo muntu uramuhohoteye umwirukanye icyo kunywa cye yatarana kimaraho ariko cyari kigeza hari ryo ubwo rero natangiye nkubwira ngo turi gucuranwa umuntu ucanye kujisha niwe uri bukore umuntu uri bumenye ukuntu ari bufata abakiriya guhera ku manywa kandi guhera ku manywa ni ba bantu n'ubundi bari mu kazi umuntu ucuranwa ni nkubwira ngo nuko bacuranwa kandi business ni nako ziri kwiyongera Emenyemerera rero ngira ngo tugende tugana no kumusaza turase ku ntego ariko ntago nakurekora nawe ntakubajije ikibazo nk'umuntu mushyashya ushaka kwinjira wenda muri business ya hospitality nihe nama wamugira niki kintu wamubwira agomba kubanza kwitaho mbere yuko yinjira muri business mukanya na nigeze no kubivugaho jewe nta yindi nama namugira uretse gukora icyo abantu bashaka yarangiza agatuma banakimenya agatuma banakimenya kuko batakimenye n'ubundi nta kintu yabaje gukora yabaje guhomba gusa ubundi akamenya timu y'ukuntu ayubaka hari n'abakora neza nk'ibyo byose bakaba babikoze ariko ugasanga baramwiba ubwo ntiyagomba no kwita ku bakozi ku buryo bwo kurinda ibyo amafaranga yakorewe akayabona uko yakabaye ni muri macyo bwako niko nakongeraho hejuru yo gukora ibintu byiza no kubimarket no kubyamamaza ubundi no kubirinda rero hanyuma reka ngira ngo tuve no kuri ibyo byose wabivuze ngira ngo bihagije reka turebe umwihariko wanyu noneho ahangaha nkamwe ni Stella VIP Stella VIP turebe umwihariko wanyu tugenda tugana no kumusozo umwihariko wacu wa mbere nuko ahantu hariho heza Kigali mu Rwanda nanjye nabonye cya kabiri hari service nziza guhera wumvise ko nagiye nkubwira ko dufite ibyiciro hari side ya coffee shop urumva n'abarokore barakaza neza abarokore nabagakawa side ya restaurant tukagira side ya bar ba DJ tuba dufite ma event atandukanye kwa kundi umuntu ari kagenda hindura za karaoke ma live music abahanzi ba DJ bakomeye hano mu Rwanda tujye tuzi nubwo turi gutangira ntago ukwezi kurashira turi gukora ubwo uri kumva ko natwe ni ibiturika turi gutegura hakaba side ya club rukwayo nayo Loms nabikubwiye jardin nziza wabonye jardin nini cyane n'abantu abantu ko ari nayo twicayemo abantu rwose bicara ku imiyaga ku mafu nk'umuntu wibereye muri Nyungwe ushatse wakicarira hano babantu bajya bajya mu ntara bakurikiye ngo umwuka mwiza uyu mwuka urabona ko nanye ndimo ndahumeka ka oxygen kameze neza rwose hakiyongeraho rero urumva hejuru y'ibyo hakiyongeraho igikoni dufite kitarabaho cyiza cyane location rero turimo nayo iri muri speciality buriya kuko mu bintu byatumye na nyiri business mukurira ingofero yaje ahantu hagati mu baboss ahantu hanorohera buri wese kuhagera by the way Nei babakire batuye kwirebera bose. Ureba bari muri Kicukiro. Ureba batuye za Gahanga. Yarabatangatanze. Naba eh. Ni kuvuga ngo nahangaha ni nko muri centre niko nabyita. Kandi wenda bitewe n'ibintu byiza dufite ntago bikuyeho ko n'umuntu ataturuka nikabuga kaza hano. Yego. Bitewe n'icyo hasanze. So muri make rero Stella VIP iri hano iruhande rwa gare ya Nyanza na ahantu heza buri muntu wese ndamutumiye hakaba na nimero wenda ushobora kuza no kwishyiraho wanayivuga ntacyo tukaza no kwishyiraho nimero ushobora no guhamagaraho kuri reservation cyangwa ikindi ni nimero 0788 72
0972 92 27 27. Wayibasubiriramo 0782 82 27 27. Iyo ni niyanjye ningiyikoresha ubwo urumva yuko ni ya service iri direct ntabyo guca hino ngo babanze bakunyuze hehe na hehe abyo guca hirya no hino ngo babanze bakubwire ngo urumva ngo urabona ngo urebye ngo mfete ngo donc ngo rata ibintu nk'ibyo ari kareka ni direct na commande ushatse wayinyuzaho yahi kunyuzaho mu gikono hitubabwira ati ibyo bintu byatunganye nako kanya kabisa emereka tugushimire rero ngira ngo namasaha ntadukundiye wenda natwe tuzajya tugira gutya twinyabye tuze nabonye hari ibintu byiza cyane amafi nkoko ebana nibiti ibyo bintu byose nabonye harimo nange kabisa wagezemo wabibonye nabibonye kabisa ndaza no kugenda nyuzaho bimwe na bimwe hano mu mashusho nereka abantu bereke ko ibintu bitari mu magambo gusa ahubwo biri no mu bikorwa amakofi meza cyane ibintu byose turaza kubyereka abantu reka tugushimire rero wakoze cyane murakoze cyane namwe kandi mujye mudusura kenshi namwe sawa sawa urakoze cyane yari The Choice Live mwarimo mukomeje gukurikira njye DJ Mubera mukomeze kunogerwa n'ibiganiro The Choice Live tubategurira tugenda tubagezaho umunsi ku munsi ciao ciao The Choice Live.